aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Turaza kugaruka ku makuru ari kuvugwa mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, turagaruka amakuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda, ndetse no makuru avugwa mu mikino, cyane cyane ku ikipe y'igihugu Amavubi imaze gutsinda mu kanya mukino wa gishuti. Reka mbahe ikaze, nitwa Karera Kayurandi kumwe na ntwaritsi zo kubanga bw'ibyuma, baye ikaze. Aya makuru kandi muraza no kuba muyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu ni BTN TV Rwanda, Facebook ndetse no kuri YouTube. Aya makuru ariho dutangira amakuru yacu. Reka tunyarukire mu karere ka Rubavu, aho abaturage basenyewe n'imitingito bagasiga iherehero nayo. Magingo aya ngaya barashimira Leta y'u Rwanda yabahaye ibyo kurya ndetse n'ibyo kubatunga muri ibi bihe nyine batari borohewe bitewe n'iruka ry'ikirunga rya Nyiragongo ryaje gutuma amazu yabo asenyuka. Kave Christian arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Nyuma y'iruka rya Nyiragongo ryateje imitingito igasenyera abatari bake mu murenge wa Rugerero, ikanahagarika imirimo hafi ya yose mu karere ka Rubavu, bikagira ingaruka kuri benshi zirimo no guhagarika imirimo bari basanzwe bakora iri babeshejeho. Kuri ubu abaturage barashimira umukuru w'igihugu n'ubuyobozi ku bufasha bagenewe. Twabyakiriye neza rwose, turashima Leta ya Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ndi kumushimira kubera ko yatwohereje ibiryo, ubumwe guteka ibishyimbo neke n'umuceri mesore n'abana na kawunga nteke. Nicyo kintu mushimije, ariko ndamushimira cyane. Mani mamugisha turuke yari yanyu bisanu. Ndugushimira Paul Kagabo mugende mu munsi uhurije mumubwire ati muri Rwaza mu kagari ka Rebero ati hari hari umukecuru rwose ndakuye arameze none yabonye ibyo kurya. Nibyo ndi kumushimira ndakindi. Inkunga twaba twayakire neza, twabonye ko Leta ari umubyeyi kiri kudutekereza, ikaba kikomeje kutuzirikana nk'ababyeyi. None hagato babonye imvura ari gacagwa ikica abaturage, badutekereje baduha ibiringiti byo gufunika abaturage, baduha n'amashitingi kugira abana babe bari kwiyorosa. Nanjye ibyo bintu nibyo ndi gushimira Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Imfashanyo twahawe twayakiriye cyane, kandi twayakiriye neza n'amaboko yombi. Tunashimira ubuyobozi bwiza buhora budutekerezaho. Aba baturage batangaza ko bari bamaze ibyumweru bibiri bamwe nta n'akazi bafite, ndetse bakaba banabaga mu nkambi nazo batangiye gukurwamo, ndetse kuri ubu bakanavuga yuko bari banagowe no gutunga imiryango yabo. Ubufasha narimaze icyumweru n'iminsi itatu hanze, ndarahanze ntacyo kurya mfite, ndara mu muyaga n'abana, nta n'umwe ndabagira, byose inzu yabiguyeho rwose. Njye narimaze ibyumweru bibiri naryo, njyaye gatanu n'umugabo nanjye butwaba barindwi. Ishusho twari tubayemo, twari turi mu mudugudu bitewe n'uko twari dutunzwe no gukora abantu benshi, dutunzwe n'ibiraka hanze. Ibyo byose byari bisa kimwe ng'ibyahagaze, buri muntu wese yirirwagaho yarakambitse mu ngambi. Twarangiza kurya, mbese byarari ikibazo kirekire, ariko buno Leta yatwibutse buriya kano kaya tugiye kugenda dutekera abana barye. Inzu yanguyeho none mbita abana barindwi mu nzu. Ubwo rero ntacyo twaryaga, none bambaye ibiryo. Nyuma y'uko ibiza bitugeraho, twagiye dusurwa cyane n'inzego zitandukanye, ubuyobozi bw'ibanze butugeraho, ubuyobozi bw'abagitifu bukatugeraho cyane. Nyuma yaho tuza kubona yuko turi mu buzima bubi, imitingito idusize habi, ariko twashimye uburyo bagiye badukora ubuvugizi, bakatuvugira hejuru inzego zo hejuru, umubyeyi akagira icyo atwitura ngabo yari afite. Habyarimana Gilbert umuyobozi w'akarere ka Rubavu yatangaje ko ibi Leta yabikoze muri gahunda yayo isanzwe ifashamo abaturage bayo batishoboye. Nk'uko dusanzwe dufasha abatishoboye, bikagaragara ko batishoboye hari ubufasha uko biri kose Leta yacu igenda igerageza guha abaturage batishoboye. Imiryango igera kuri 300 yo mu murenge wa Rugerero washegeshwe bikomeye n'ingaruka z'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo ni imaze guhabwa ubufasha n'akarere ka Rubavu ku bufatanye na Croix Rouge y'u Rwanda. Mu bufasha bahawe hakaba harimo imikeka, kawunga, amavuta, isabune, uburingiti, ibikoresho by'isuku ku bagore n'abakobwa, ibishyimbo n'umuceri. Uretse kandi iyi miryango yahawe ibikoresho byo kubafasha, indi miryango igera ku 177 yo yashakiwe aho ibitujwe nyuma y'aho amazu yabo yangijwe komeye n'imitingito. Ibarushimwe biho kikeve Christian, BTN TV mu karere ka Rubavu. Aba rero akaba ari abaturage mu karere ka Rubavu bari barahuye n'ingaruka z'ikiruka ry'ikirunga cya Nyiragongo, aho bagenda bafashwa ku munsi ku munsi. Dukomeza n'amakuru yacu, reka tunyarukire ku nkuru y'umumotari. Uyu motari akaba yitwa Hakuzimana, akaba ari umotari rero uvuga ko ngo yatekewe umutwe n'umuyobozi wa koperative yabo. Reka uyu mwanya tuheremo ingabo nziza atubwire iby'uyu motari.
Ni Hakuzimana tuwe nesu tabaza nyuma ya hatecho imitwe n'umuyobozi wa koperative ya bamote MCC Muhimu amwizeza kwa agiye geza kuri ubu ngubu akaba yaranamwizeje yuko agomba kumwishyura nk'uko abimwandikiye mu nyandiko ariko bikaza kurangira inyandiko azigumanye nta mafaranga abona nk'uko abivuga. Ngiye kibazo mfite koperative MCM yaraje ubwo nari umumotari nyine none baravuga ngo bafite umushinga wo gutegura kugura moto. Nambwira ati rero twabuze ahantu tukura amafaranga yo gupoteka muri banke reka tuyaka umuntu weho dutangira ingwate. Njye mbatangira ingwate amafaranga turayaka tumaje kuyaka n'inzu yangira inyagatare tumaje kuyaka amafaranga baragenda bayapoteka muri banke noneho komite ya koperative iza guterana isanga ayo mafaranga moto bazibimye iravuga iti rero ayo mafaranga ubwo moto bazitwimye umushinga twateguye kafeyirinze reka tuyasubize nyirayo bandikira perezida wa koperative na perezida wa ngenzuzi ngayo mafaranga bakureho bayazane tuyasubize nyirayo. Amazina yabo ni banda bo perezida wa koperative yitwa niyo nagize Savere Savio barangije amafaranga kuya komite irangije kwanzura ko amafaranga agomba gukurwa kuri konte bakayansubiza. Perezida wa ngenzuzi na perezida wa koperative barayafata bayashyira mu yindi banke babahamo moto ebyiri imwe ifite perezida wa ngenzuzi indi ikagira perezida wa koperative. Izo moto ebyiri imwe yambaye RE 8836 Q indi ikagira RE 8865 Q ni moto zaziye rimwe zihawe perezida wa ngenzuzi na perezida wa koperative. Noneho njyewe ubwo nagiye kwishyuza koperative ngiye kwishyuza koperative nsanga mu biro harimo kontabure. Kontabure arambwira ati amafaranga yawe ntago wayaguhaye ndavuga nti hari wampaye ati kandi twarabandikiye tukabasinyira ko amafaranga agomba kuva kuri banke bakayaguha. Nuko arambwira ati rero ayo mafaranga urayabaza perezida. Perezida amubajije arambwira ngo amafaranga barayigurije we na perezida wa ngenzuzi ndabwira nti ese mwayigurije gute kandi amafaranga twarayatse ahabwa koperative. Ubwo rero nibwo natangiye kubarega turagendarega muri Ferwakotamu maje kubarega muri Ferwakotamu baregera ngarambe perezida wa Ferwakotamu. Noneho tugiyeyo aravuga ati rero ayo mafaranga mwahawe mukaba mwarabwiye ko muyakura kuri konti mukasubiza nyirayo mukaba mwarayihaye mugende mukorana amasezerano n'izo moto na ngarambe. Noneho izo moto muzishyire mu nyandiko nimumara kuzishyira mu nyandiko nimutamwishyura bitarenze tariki 12 z'ukwa 10 ngewe ayo izo moto nzazifata nzigurisha. Nagezeyo mbwira ngarambe ngo itariki zo bamaye zo kunyishyura ko zibatanyishyuye biragenda gute. Ngarambe imbega yahise antera utwatsi arambwira ngo ngenge ibintu byanyu ngo nabonye birimo amanyanga ngo mugomba kugenda ngo mukishyura ngo aho mwabikoraniye. Akaba akomeza asobanura imitwe yatekewe n'aba bayobozi. Nta moto mfite akamoto mfite nako ndi kureba kubera yuko bari banyemereye ko nanjye bazampa nka moto ntayo bigeze bampa kubera twari kuzifata ngo yari inguzanyo ya moto 20. Ubwo bushukanye none bagukoreye wowe ubona gute? Ubu bushukanye ngewe nibwo nari ngigera muri Kigali nta nubwo nari nzijya amakoperative. Ubu bushukanye rero ngewe numvaga bakishyura amafaranga y'abandi twafashe nanjye nkagaruzwa imitungo yanjye kuko imitungo yanjye irimo iri gukoreshwa n'abandi. Nk'iyo nzu narayikodeshaga ibihumbi 15 none ubu ngubu nta mafaranga njya mfata afatwa n'uwo twayihayemo ingwate. Uvuga ko bagufatiranye ukigera muri Kigali bagutekaho imitwe? Ibi bantekaho imitwe kuko iyi valensi yari amazemo igihe na perezida yari amazemo igihe noneho perezida we baje bansanga mu rugo aho nari ndi gucuruza utuntu twa butike kugeza ubu nta kintu ndi gukora. Ku murongo wa telefoni tuvugana n'umuyobozi w'impuzamashyirahamwe y'abamotari mu Rwanda Bwana Ngarambe Daniel yadutangarije ko kuri ubu iki kibazo agiye kuba yagikemura afatiriza imoto zikabasha kugurishwa agahabwa amafaranga ye. Kigali turamuka tubifashije gute kwa ubabaye muri bo araza akemura ikibazo aya urumva njye mperukanye nawe bandikirana mperukana wowe bandikirana nyuma aho bandikiranye yuko bitagiye mu bikorwa byo ntabwo mbizi
abonana nanjye se ngewe uko nagiye nke muri icyo kibazo nahamagaye na komite yabo wenda ari ngenzuzi ari nyobozi amasezerano atubahirijwe ibinyabiziga birafatwa ubu icyo tumufasha ni uko ibinyabiziga bifatwa bikagurishwa bikavamo amafaranga y'uwo mugabo ukurikije ibivuzwe n'uyu perezida w'impuzamashyirahamwe y'abamotari mu Rwanda nawe atinya kuvuga ko kuri ubu noneho yaba agiye guhabwa amafaranga ye nyuma yaho yari yaratekeye imitwe akomeje gusiragizwa yirirwa n'impapuro ka makuru yacu tuyakomeza no makuru ari maravugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda duhere mu gihugu cya Mariya aho kuri uyu wa mbere Colonel Asimigo ita yarahiriye mu murwa mukuru Bamako nyuma y'ibyumweru bibiri wari president Bando wafashwe gafungwa ndetse nyuma akaza no kwigura uyu mugabo utarusanzwe uzwi yaje kumenyekana ubwo yakuraga ku butegetsi Ibrahim Boubacar Keita Ibeka hanyuma mu buryo bumeze kimwe neza akuraho na Bando ati kuri inshuro nanjye ubutegetsi ntawe mbuha ndabujyaho kujya ku butetsi rwo kwentikwagiye kwemerwa n'amahanga ya umuryango umwe bwa Afrika CEDEAO cyangwa se igihugu cy'u Faransa basanzwe bafitanye umubano aho bamusabye gusubiza ubutegetsi mu biganza by'abasivile gusa nawe yavuniye ibiti mu matwi Colonel Asimigo itagomba kuyobora kugeza ku matora za umwaka utamu kwa kabiri gusa imiryango mpuzamahanga nabwigatangaza ko batizeye ko nabyo bazabikurikiza Colonel Asimigo itakaba yizeye ko azashyikirwa n'abaturage ndetse n'ishyaka rya M5 aho umuyobozi waryo Chogeriko Karama yigahirutse kugirwa minisitiri w'intebe ibi ngo akaba yizeye ko bizamufasha guhangana n'ibibazo bya politiki ndetse n'iby'umutekano naho minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Boris Johnson nakomeje kotswa igitutu n'abagize inteko ishinga amategeko barenga 30 barimo nohoza ni minisitiri w'intebe w'ikigihugu Theresa May ndetse n'imiryango ikora ibikorwa by'ubugiraneza nyuma yo kugabanya inkunga ikigihugu cyaga ibihugu bikennye hirya no hino ku isi ubusanzwe ubwongereza bwohezaga inkunga mu mahanga ingana na 0.7% by'inyungu y'iki gihugu buri mwaka iyi nkunga yifashishwa mu bikorwa bitandukanye birimo gufasha abana b'abakobwa kwiga gutanga amazi meza gufasha abarwayi agakoko gatera sida ndetse no mu yindi mishinga itandukanye mu bihugu nka Yemen Syria Afghanistan Ethiopia Nigeria ndetse n'ibindi byashegeshwe n'intambara umwaka ushize wa 2020 Boris Johnson yagabanyije inkunga ivana kuri 0.7% yashyira kuri 0.5% bavuga ko ari ukubera ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 cyateje ku bukungu bw'iki gihugu ndetse ko bitazahoraho ubwo ko ari iby'igihe gito iyi 0.2% yagabanyijeho irenga miliyari enye z'amadolari ya Amerika amafaranga bamwe mu bagize inteko ishinga amategeko bavuga ko ngo nta kintu kinini yaramura ku bukungu bw'Ubwongereza ariko ngo yanatuma ubuzima bwa benshi bari mu kaga buhungabana uyoboye itsinda ry'abadashyirigabanywa n'igihunga wahoze n'umunyamabanga wa leta ushinzwe iterambere mpuzamahanga mu Bwongereza Andrew Mitchell yavuze ko iki gihugu ari cyo cyonyine mu bihugu bikize biri mu muryango wa G7 cyagabanyije inkunga kubera ingaruka z'icyorezo cya COVID ati kugira uruhare mu gutanga inkunga bizatuma zifasha amahanga bizatuma inama ya G5 irushaho kugenda neza ikindi kugabanya inkunga bizateza ingaruka zikomeye cyane zirimo n'impfu za benshi zidashobora kwirindwa iki gihugu nicyo kizakira inama bakuru b'ibihugu na za guverinoma bagize umuryango w'ibihugu biri muri G7 birimo Canada Leta Zunze za Amerika Ubufaransa Ubuyapani Ubudage Ubutaliyani ndetse n'Ubwongereza nyirizina iziga rero ku kibazo cyo guhangana n'ingaruka y'icyorezo cya COVID-19 cyateye ku bukungu bw'isi imiryango itandukanye ikora ibikorwa by'ubugiraneza irimo Oxfam Action Aid y'Ubwongereza yavuze ko kugabanya inkunga bizasenya byinshi ku buryo ngo bizagabanya agaciro n'icyubahiro by'iki gihugu mu nama ya G7 iteganyijwe kuba ku itariki ya 11 Kamena 2021 umunyamabanga wa Minisiteri y'Ubuzima mu Bwongereza Matt Hancock yabwiye ikinyamakuru BBC ko kugabanya inkunga bifite ibisobanuro byumvikana kuko ngo icyorezo cya COVID cyahungabanyije ubukungu bw'iki gihugu bwa mbere kuva mu myaka 300 ishize kugeza ubu cyemezo cyo gusubiza inkunga kuri 0.7% ntikirafatwa ariko benshi mu bagize inteko ishinga amategeko bafite icyizere ko ngo kiza kwemezwa naho igihugu cya Pakistan kiri mu cyunamo nyuma y'impanuka ya gari ya moshi y'abantu 34 niwe bamaze kwitaba imana nyuma yaho gari ya moshi ebyiri zigonga nyuma y'epfo y'iki gihugu gari ya moshi yavaga Karachi yaje kuyoba ihindura icyerekezo
maze igongana n'indi yazaga muri icyo cyerekezo yayobeyemo. Ibi bikaba byabaye mu rukera rwo kuri uyu wa mbere hafi n'umujyi wa Daharki mu ntara ya Sindi. Ibice bitandatu byagariya moshi ngo nibyo byangiritse cyane, aho abantu bayisanze baheze mu byuma byayo, hakaba hitabajwe igisirikare. Ni mu bikorwa by'ubutabazi, uretse abapfuye barenga 10 nabo bakomeretse. Impanuka nk'izi zikaba zikunze kuba muri iki gihugu cya Pakistan cyasigiwe gari ya moshi n'Abongereza mu bihe by'ubukoloni. Naho mu makuru ari kuvugwa muri siporo cyangwa se umukino wo mukanya, ikipe y'igihugu wa Mavubi mu masaha ya 11 nibwo yasozaga umukino wayo wa gishuti yakinagamo n'ikipe ya Republika Centrafrika, aho igihugu cy'u Rwanda cyaje kunyagira ino kipe ibitego 5 byose ku busa. Ku munota wa 4 gusa Kizimana Muhajiri yarafunguye amazamu, ni ku makosa yarakozwe n'umuzamu wa Centrafrika waje kumwihera umupira. Muzamu bita Elvis waje gukora amabara muri ino mukino, kuko yaje gutanga kugira uruhare mu bitego bibiri ikipe yaje kubitsindwa. Muhajiri ku munota wa 4 kuri kado nyine y'uwo muzamu Elvis ku munota wa 45, ubwo biramaze kongera amasegonda iminota 2, nibwo Mugonga Yves yaje gutsinda igitego cyiza cyane. Mu gihe igice cya mbere cyaje kurangira ibitego biri ku busa, igice cya kabiri gitangiye nibwo Martin Twizerimana Fabrice Orange Masimbo yaje gutsinda igitego cyiza cyane ku minota 35 ku mpira yarahawe na Iradukunda Bertrand. Dominique Savio ku minota 77 yaje gutsinda igitego, ubwo yaragerageje gutanga centre ariko centre itarigeze ko yarayihaye, ahubwo umuzamu umupiruza kumucika uca hejuru ye, igitego kiba kiranyoye cya kane cy'Amavubi. Ku minota 72 nibwo Twizerimana Martin Fabrice yaje gutsinda igitego cya gatanu, kikaba icye muri uyu mukino. Ibitego byuzura ari 5 ku busa, wakongera umukino ubanza batsinzemo ibitego 2 ku busa. Umunshaka yavuga yuko igiteranyo cy'ibitego byombi ari ibitego 7 ku busa. Kuraje cyangwa se bravo ku Mavubi. Twizera ko ino ntsinzi z'Amavubi kuri ino mikino yombi na Centrafrican bizakomeza, maze igihugu cy'Amavubi ikipe y'igihugu Amavubi gukomeza guhesha ishema igihugu. Aha naho dusereje amakuru yacu tukanya ku isesi ya 3, muraza kuba muri kumwe na Iradukunda Liane. Amakuru ku buryo burambuye ntimujye kure ibiganiro bya BTTV, ibyo birakomeza. Yakoze cyane nk'abatizo twe kuri ku buhanga bw'ibyuma Karera Kayura, ndabashimiye.